Icyo wagize ko mba mbona bikora kandi nkaba mbona nta kibazo. Genda shamwe bwo mafite umukozi gusohokera nkamwe. Byose nabyumva. Kunda umwana wawe mani. Ngiye ibintu ba wigira sinzi bya. Ubusereye bwawe ugira ubundo uzabushyira. Sisi ngaho basi reka kurakara sibyo? Reka kurakara nkubwire. Ariko se waraye ukageza mu gitondo. Oya sheri nukureka njye muri dusha naye. Edo, amukuru yanyu. Ha, nyine ndabona hantu wandangiye. Byancanza no sinonya ari ipangu by'imituku gusa ntago nzi ngo iwanyu ni hehe. Nari nageze kabisa, gusa ntago ndi gutandukanye ndabona ipangu byose bisa umutuku. Mva, sano wambwiye ngo hari igisenge cy'umutuku cya resedera. Dahari gusa ntabwo ndi kumenya imbere hari banki y'umutuku hirya hino byancanze. Okay, uraje unyobore? Ndategereje. Hero karibu isange hano wisanzwe. Ni kuri ndumva nana guhobera. Sawa mwana akantu kai. Kumobera? Eshape ni byiza ariko anone wapi mama arimo mwanya. Kandi akubonye uri kumuhoberera umuhungu. Yagukubita. So nakibazo nyine ni unkoreye. Urakoze. Okay. Nawe nubwo nzi ko byaba gusa. Oya nabirenze nese gusurana si ibintu bisanzwe nk'abantu twigamba. Hanye nzagusura niba ngombwa. Eh karibu rero. Si byo. Ibindi turabiganira mu imbere mo. Masomo uri kwiga narebe. Ndi kugerageza. Ikega kinaga ari ngombwa umuntu atware. Hoti hoti. Mani jya wiga neza utazatsindwa, si gutsindwa byababaza abantu benshi. Kare. Ndetse byababaza nk'abande kwere. Ababyeyi bawe nibo bantu ba mbere bababara. Reba kuba bakwishyurira amafaranga y'ishuri bigoye, bakabona uratsinzwe. Mama yababara ariko se tu, yabyakira. Reba ubushize, amanota yawe ukuntu yari ameze. Ariya amanota ntabwo ari ay'umuntu nkawe pe. Gira wikosore, reba ukuntu wagiye uzana amanota meza. Shabyihorere. Rega n'impamvu no kubona umwanya wa etide biba bigoye. Ko akazi ko konyine kaba kanyoroheye. Ubwo uri urumva. Akazi kahe? Ko mu rugo cyangwa ufite akandi kazi ukora? Mu rugo. Oya akazi ko mu rugo. Ndateka, nkakubura, nkakoropa, nkahira, nkaharura imboga mbese. Ese mushyirimye. Mushyirimye. Mushyirimye ko mba mbona bikora kandi nkaba mbona nta kibazo. Genda shamwe bwo mafite umukozi gusohokera nkamwe. Oya mani. Ubundi kwiga nyine nawe ubibwiye ababyeyi bawe ukabwira ko ushaka gukurikirana amasomo mani bajya bakugirira impuhwe nyine bakagufasha ubundi nawe kwiga njye na mama twenyine tuba turi mu rugo mani icara utuze wige neza ibindi byose urimo uzabikore nyuma warangije kwiga nani birenze nkora kuko nta kazi ko mu rugo reka tunabyihorere ibyo tuzajya tubiganirira ku ishuri ubu ngubu wansuye nibagiye kukwakira ahubwo muzanira agakiza unywa agasembuye cyangwa unywera fanta ya shami unywera fanta pe wari umurokore
nyine niyo mbone ngo neza kuko sinda mundi bintu bisembuye. Okay, nacyo reka muzanira agafanta. Nagutindiyes? Ego kabura tebutse. Ndoherwe nabi. Nundi dore izuba riba rimeze nabi. Naho izuba se hanze hano. Zuba ni tanga. Reka tuganire ndasoma. Yego rwose. Twe tuganire. Warambwiye ngo ushaka ko tuzaganira ariko buri ibintu njya guca kuri kantine ntabwo mbikunda no mu rugo ntabwo nabibona neza naho ubundi se ngira ngo ndabona umushyitsi yahageze sisita bitese nisa ndabona yazanye icyuki wamubonye se nshya nakuki bya hatari si ubwa mbere umubonye nyamagambo okay uyu rero yitwa Mika ni inshuti yanjye turigana nyine okay kwigari ya twese Mika nanjye nitwa Jessica yandi ni musaza wanjye nishimiye kubamenya kaze nyine mu rugo wisanzure nta mutima mubi murakoze wamubonye umusaza umuze ntabwo nari muzi rero ni sister wanjye gusa ni umwana mwiza umwana mwiza gusa ubibona aka kanya gusa mbibona ahubwira story uyu ntabwo ari story gusa nyine ndetse mbona ko nyine ari umwana utuje umwana utuje ukuntu aba yandwanyije hano mu rugo sepuro ukambeshya nawe kugira ngo ibintu uri kuvuga gusa mukanya niwe wambwiraga ngo ntabwo uramufuje ipantaro ibeshya wari ntabwo nakuze nyine ubwo uri kwigira umwere imbere y'umushyitsi ariko nibyo ariko ndi umwana mwiza n'ubundi niko karibu yesi bose akazi naguhaye karakunaniye cyangwa byagenze bite bose kariya kantu wajya ngo sitime ikintu kaba gakina gusa mu minsi mike ndaza kuba nkabonye kabisa igihe kishize kingana gutya utari wanakarangiza wabuze iki bose kariya kana wajya ngo wabwe abantu bagufashamo gusa nawe ejo abasore bacu mu mpande n'impande nyine turi kwegera hasi hejuru bitarenze umunsi umwe kabisa uyu munsi wonyine kagomba kurara kavuye mu nzu uko byagenda kose igihe gishize cyose ni kirekire wowe ugomba kuba wararangije tiro yarangiye kera none reba koko ni unyihanganire bose kuko uri utubazo nka turiya nyine tujya dukunda kubaho gusa urabizi ko kabisa ntabwo nagahereza imana irabizi yazabimbaza ibyo bintu ibintu byawe byose ni ukukwihanganira akazi nguhaye ni ukukwihanganira ibyo nkubwiye gukora ni ukukwihanganira ibikwiye kugenda mu nzira imwe ni ukukwihanganira nzihangana kugeza ryari se bose wibagije ibigwi tuba twarakoze koko ibitondo byose twanyuranyemo aka kanya kuko ni wibutse kume mu kumukumbura utugambo nk'utwo ngutwo bose ibyo nyizera kabisa ngiye mpora ndi tayari nako kantu uvuga niko kare utu ni utugambo cyangwa ni amagambo munyihanganire iyi ni aferi wakwiye gukora aka kanya ikarangira unyihanganire bose nyihanganire kabisa ariko ndakwizeza ko bitarenze uyu munsi umwe kabisa kagomba kuba kavuye mu nzira byarangiye ntabwo byumvikana iriya ni aferi toto ugomba kuba warangije kera musabye imbabazi bose mva karimu yesi bose ibi bintu iyi aferi yikore vuba uyirangize vuba sibyo nutabikora nawe urazi ukuntu bizagenda ubundi ko kari kabyemeye kaje kubihindura gute bose we nicyo kibi cyo kuzana rensi bika mu kazi ko nawe nk'umusobanuro ukuntu udira ibintu byifashe ahita yanga akazi bose ushobora kuba utari wamusobanuriye neza oya karaga ngo nakaginga naragasobanuriye ukuntu aferi yose imeze kuva hasi kugera hejuru urugendo mu nzira ibyo kazakora n'uko kazabikora byose uko bimeze karabizi kenda urangiza akaginga Iwan vuba vuba bose mu minsi mike ndaza kuba nkwaye raporo y'ukuntu ibintu byifashe sawa ubu rero tuzongera kubonana tugiye kwiga si byo se yego nibyo byiza kandi urakoze namwe mwakoze kunyakira nabyishimiye
Abonye ari ibintu byiza cyane. Umva nyine ushaka. Nanjye nakwishimiye. Umva. Urakoze cyane. Umva musaza wanjye azi guhita mu buriri. Umva. Yanimufata nk'inshuti yanjye isanzwe. Nta kirenze njye nawe. Gusa ngerageza kumwereka ko mwitayeho ariko mba mbona nazi bye. Reka nkubwire buriya musaza wanjye njye ndamuzi twaravukanye agira akantu ko kwihagararaho mva aba yigeze wa danje ngo nta mukobwa mvugisha ibintu byinshi nyuto njye nzabikugiramo humura kandi azagukunda ndabizi mva ni ukuri waba ukoze gusa mba mbona ntazi gusa nyine ubinkoreye waba unduhuye pe waba unduhuye kuko ndamukunda cyane yani ndamukunda mva birenze sinabona n'ukuntu mbikubwira ngira reka nkubwire yari ntacyo nabwira ngo nakikore nzabikugiramo byose ko byakabaye rumva kandi ndabizi uzanshimira mva byaba byiza kubera ko waba unduhuye cyane cyane kuko yani ndamukunda pe ndamukunda birenze ariko sinzi ukuntu mbibona mba mbona ntazi bye ukuntu nk'ibyo nakubwiye ubinkoreye mva pepe nazagushimba kuko urumva umuntu waba unduhuye ntagitekereza ibintu bimvunye cyane byamfasha cyane ibyo nakubwiraga yani nyine agira ibintu byo kwihagararaho akumva ko nyine ababebe bamukunda ariko we nyine akabaca amazi byataye ndamuzi nzabikugiramo urumva uretse ningera mu rugo ahubwo ndamubwira sibyo umusaza wawe ni mwiza nanjye ndi mwiza kuri nakihagarara humura nzabikora uva ndabona ari mama ubanza natinze uva kuko ntago ajya mpamagara gutya bigaragare ko natinze reba ngo uryabishe se ahakwe se nkaho uba wasigaye ne mana ana ndi kwitaba ka kana twigana mana akase kwina batresi ni so umubona se oya ko ndimukigire guri yese ubukwita umuntu ni ji mani nagaribe so gusa nyine nje ndagiye nyine aba mubyeyi yamamagaye ngomba gutangagira mu rugo kare nkagira n'ibindi nkora ko nkanasubiramo no mu masomo wa mukozi wanyu hajya mwara mwirukanye mva arahari ariko mba mfite byinshi byo gukora nkabona namufasha nabwo bivuze ngakora ngajya akora wenyine ntabwo ari byiza burijya ndumva nanagenda wakoze kandi bayi bebe wakoze bayi uzagaruke yego nzagaruka ashiti nawe agaruka yego murakoze utahe mama nk'imbere wowe umunsi watawe muri yombi umuryango wawe uzaba usize rugozi kirandara umva bro ntambwira ukuntu watsindiye kiriya cyuki rero sisita reka nkubwire mani sibyo yewe uriya mukobwa ni uko anyikuruha ariko njyewe ntabwo mukunda ni ukuri kw'imana shamani reka kubabaza undi mwana ugize imana wowe aragukunda abandi birirwa biruka ku bandi umva wambabariye mani ubu se ushaka kwiziruka ku muntu noneho utagukunda ariko sinzi wowe uri kumbwira ngo nirukanka ku muntu ngo mukunde none se ubona witegereje neza wowe nka mushiki wanjye ubona uriya mukobwa imyitwarire ye n'ukuntu ameze biriya bintu ntabwo mbikunda uriya mukobwa ariyemera kandi buriya njye ntabwo urabizi ntabwo nkunda abantu biyemera brada umva mbabarira maneka gusebya undi mwana sisi taburetse rumva nibyo kumbwira ngo kuri ngo gusebya undi mwana ubundi se ngiye katambwiye kankunda kucyumbwira ngo nzimukunde ngo iki ntabwo ngiye yambwiye kankunda ariko aragukunda biragaragara bigaragarira he hari impamvu mbikubwiye wabimubonyemo umva reka gusebya undi mwana reka kumusebya urumva niba ari n'izo ngeso mbi afite zo kwirata n'iki n'iki urumva wamwigisha ukamuhindura agahinduka ibyo nta birenze mana reka nkubaze uri mushiki wanjye sibyo tujye tuganira nawe uri uriya mukobwa ngize gucya nkamukunda naheza kumukunda bakamutera inda nkababara byagenda bite semana ujye ukunda umuntu ngawumva nk'ibintu buri gutekereza nabonye ko afite imico mibi ndi kukubwira ngo wamuhindura amana namuhinduza iki namuhinduza urushe bagahindura nk'ifiriti se
noneho uransekeje. None se wowe nyine ndakuzi ufite imico myiza sibyo bro? Ndabizi nyine wamuganiriza bas sibyo? Reka kureka kumusebya ngo imico mibi niki wapi wapi byose nabye. Ariko muri class kunamese. Wenda uri kumuvuga n'uyu munsi umubonye. Umubonye uyu munsi washyushye ngo umwana ngo ni mwiza ngo bro ngo mukunde eh wayagaye. Nari sociable nibyo ndi kukubwira. Ah sociable warasazi wowe. Uriya mukobwa ni nca kurangiye naramunetse ndamubona. Byose nabyumva. Kunda umwana wawe mani. Ngiye ibintu ba wigira sinzi bya. Ubuseriye bwawe ugira ubundi uzabushyira. Sisto ngaho basi reka kurakara. Sibyo? Reka kurakara nkubwire. Biriya ni ibintu nanone birasaba kugira ngo mbanze mbitekerezeho. Sibyo? Okay. Nibura bitekereza aho byo ndabyemeye ariko kumwasi wa mukunze byo sinabyumva. Ah ni mwiza penikeza mwenda no gusa n'indi ndabona rizini. Urumva ariko imico. Imico pe. Imico nagare. Nagare. Imico nakivuze. Imico ni ibintu umuntu ahindura sibyo? Imico ni ibintu ahako arasaze. Umuntu maze gukura gute ku buryo umenye imico y'abantu. Muno ufite imyaka ingahe imyaka 15 utangiye kwigira gutyo. Nese ubinge nayoberwa ku muntu yawe. Tujya nzabitekerezaho. Nimara kubitekerezaho nabonye nabonye kandi ndakubwira. Aho kugira ku buropa ngubwo. Uburanuka wa mutembe. Hello Tom. Mbonye wambuze. Mvuye ahantu kure. Keretse nko mu kanya gatoya wenda. Keretse aba ari nk'iminota mikeye. Nafite akamoto. So nari bireka njye gukareba. Okay, so nta kibazo. Ubwo mu kanya gatoya nyine ndaba nkugezeho. Okay, kanjye kureba akamoto naribe. Nta kibazo rwose. Ibihize. Rero umpamagaye ninjoro. Ntabwo aba ari byiza. Ikigihe nicyo mba mboneye umwanya. Uzi ko umpamagaye ndi kumwe na mama. Nkahita mujisha nkabwira ko ari abana twebwe n'aba ari kumpamagara kuri telefone. Byose bigutwaye iki? Ikajya ugerageza unamubwira. Twe turimo tunabagara ibishyimbo cyane ni ukuri kw'Imana. Umva bumva ko urambongamiye. Ntabwo nkubongamiye. Igihe uje hano ugerageza umubwira uti mama erega buriya hari abana ngiye gusura kandi ntago ndagaruka ndarara kuko nguhamagaye nzi ko tugiye kurarana hano iwanjye kwiga kwa Tom nakibuze mwana kimenye ko ngukunda cyane ariko oya ntabwo narara kubera icyo ariko kuri pensheri rireba mba naje ntotse urabizi niyo nje ngiye nko ku ishuri baransaka bakankuka bakakuramo imyenda muri bage nkabeshya ko ngiye kwino kwigabanyisha ko ntabwo babyumva rero urabizi urumva ngomba kugira amatape none amasano ahantu abageze reka ushatse wanarara rega ujya ndarutse ndabafasha ntabwo narara pe kuko mu rugo nk'ubu hari igihe ndagira nkanateka nibyo cyane n'ukuri pe n'ukuri nyumva ntabwo byakunze ese kurara hano kwa Tom bigutwaye iki koko mbega byiza we ubwo
gusa reka twere kwiziringa mu magambo menshi. None se reka nkubaze. Urimo kwanga kurara, urimo kwanga kumpake. Nk'ubu njyewe urabizi none ukuntu. Nk'ubu njyewe umpamagaye ukambwira ko ufite ikibazo cy'amafaranga, akakubwira ko ntabonye umwanya wo kujya kuri banki. Byagushimisha. Umva amafaranga yo giye asubiza yo kwi ahubwo wamanze kanyishyura mbere. Afatika ntaki ntanzu ubwo nabyaraye umwana ndarana na mama akajya nyahuza ego umwana ntagiye kujya araboroga da mama yanyica umva cheri ahubwo ndabona turi gutinda none urajya ngo dukore iki cheri reka mbyuke njye muri dushe nasigende tibye shiri ariko se waraye ukageza mu gitondo oya shiri nuko reka njye muri dusha nayo ega mba nkigukeneye reka nahe reka nahe mba nkigukeneye shiri reka nahe reka byiza reka byiza we numva utamva iruhande reka nanjye mba numva tutatandukana ariko Tom umugabo mwiza urabizi mama yanyica uzindi ruhande mba numva nsheshe umeza kabisa mba nanjye mva mba numva sinzi ukuntu ndi kweyumva ngoma kabisa ako sha ubwo ubikoze neza koko cyashere mana mva ndagukunda cyane se sha numva twakwigumanira rwose ega byiza mva byiza cyane iyo urimo uri bitoza bitagatifu se wumva umeze ute mva ni nk'ibya Aburahamu mva numva ndahantu kure heza cyane ahantu heza cyane muri Edeni nka Adamu na Eva babaga ufite agatuza keza cyane cyane uratubona ufite utubere twiza we muri bo nanjye reka
Peka byiza we. Niko pe umva cheri. Reka mbyuke. Nje kwitegura. Eh. Ako tuzongera. Iko cheri sindu wawe. Urwanje kabisa. Ariko kakamna kuguka zirikanye kujya dukoresha gakingirizo. Biriya ni byanjye nawe tuzabyigaho. Okay, cheri ndumva rero igyari kizaza. Mbyuke ngenda. Nana wanje ko urebukanshisha ifarangurira utishije kwiga uraruwe niraryabagabo ubona amahereza arayahe ite kuntera gahinda